Había decidido dejar a mi marido para irme contigo al llegar a París. Nari nahisemo gusiga umugabo wanjye tukabana. ¿Qué ha pasado? Ariko nyuma y'ibyabaye ku mugabo wanjye, François Azul. ntago nasiga umugabo wanjye ari muri gereza afungiwe icyaha, noneho ngiye mbizi neza ko atakoze. Wumvishe ariko akantu k'ubumuntu hari abagore bakagira, vuga ati: "Umugabo wanjye arafunzwe, mite mutanjyane n'undi mugabo." Ati: "Byibura yaza kuba ari hanze ameze neza namusiga, ariko gusiga umugabo wawe ari muri gereza ukajyana n'undi mugabo, hari abantu bajya babikora." Ati: "Ubu sinamusiga." Money Heist Berlin niko yiswe. Katururi Serberi ushobora kugabanyirizwa igihano. Vos complices avant qu'ils ne quittent le pays. Ariko tubwire abo mwafatanije kwiba bataracika igihugu. Umva, ari icyo nakora ngo ngufashe nagikora. Absolument rien à ce qui se passe. Ariko umenye ko ibi byose biri kuba ntawe mpuriye nabyo. Okay, bamugeretseho ibintu byose. Umuntu araza kukugambanira, agashyiraho ibimenyetso byose, ugafungwa. Dans l'immédiat, je vais demander au juge Ngiye gusaba umucamanza babe bagufunze by'agateganyo, apana mbega bamushyize kuri ya minsi 30, ntibakurekure. Et la saisie conservatoire de Ndetse n'imitungo yawe n'amakonti yawe byose yabe bifunze, babe biborotse, ku buryo yaba wowe n'umugore we nta n'ikintu na kimwe mwaba mwemerewe kuba mufite ku mitungo yanyu. Konti baba baziborotse, konti barazifurizi. Vous m'obligez à mettre en place une opération d'envergure, mais soyez assurés que ces joyaux ne quitteront pas la France. Buno utumye ngiye gushyiraho operasiyo yo gufunga iki gihugu, ku buryo iriya mikufi abayibye bose cyangwa abo mwakoranye batari buze kuyirenza kino gihugu. Tugiye gusaka igihugu cyose. Hey! Hagiye gushyiraho operasiyo idasanzwe yo kugira ngo iyi mikufi bataza kuyisohora mu gihugu. Hey! Dore abapolisi impande zose ngo barabana. Hey! Iriya mikufi ke yibwe ntabwo isanzwe. Hakuno rero ikimodoka gihari. Wibuke uyu yavuze ati: "Njye ndaza kujyana n'aba bajura babiri." Ubwo ni Cameron na Roy. Byitwa ko muri abana banjye, mama wanyu yapfuye, tugende mu kimodoka, bya bimodoka by'ibi RV. Bari mu kimodoka bigize nk'aho ari famille, uyu ngo ni papa wabo, kumbe ni ibisambo. Mu nzira bagenda babona polisi. Mama we! Hey, babannye ngo ibyibwe ntabwo bigomba gusohoka igihugu, igihugu cyose bagipanuye. Hey, mutuze, mutuze. Hey, mukobwa yitegera cya hishahisha ibintu, vayo hano, manika utuntu tw'udutaka bigaragaza nk'aho ari bisi ya famille, kandi ni ibisambo. Igisambo cy'umusaza cyise papa w'ibi bisambo bibiri.